iyo umuntu yabaga yazindutse akagera ahantu bwa mbere hagomba kuba ikimenyetso kizakomeza kumwibutsa ko yahageze reka rero mfatanije n'umuhuzabikorwa w'igipangu cy'abadamu tubashikirize iyi mpano twabageneye murakoze cyane aba muri uyu mwanya nifuzaga gusaba nyakubahwa DCF wacu ko yakwigira ijuru akagira icyo atugezeho kuri uyu munsi w'ibyishimo kuri twe Nyina cyubahiro